Hello, hello guys, inshuti zacu dukunda cyane, abakomeje kudukurikirana kuri Muyenzi TV Show. Thank you so much, kandi mwakoze abantu bagikomeje kumereza comment, ndabakunda cyane kandi ndabashimiye. Reka tubanze tunyuremo mu ncamake za comment zanyu mwagiye mumereza. Hari Mushimiyimana, hari Umutoni Uwase Solange yatubwiye ngo uri mubi ku mutima wa mwicanyi we. Ntago mu buzima busanzwe ntago shitani ari umwicanyi nk'uko mwabibonye, gusa shitani ntibikomeze kugukomeretsa cyane ku mutima, ntubyegereze umutima. Hari Mushimiyimana Justina ngo nimudushoneho. Justina babyanze kudushonaho, babibonye banze kudushonaho ngo batubwire uko filimi izarangira. Wakoze cyane aho uri hose, Imana iguhe umugisha kandi ukomeze gukora like. Hari comment ni nyinshi cyane ntago nazivamo. Hari uyu nguyu ngo Nzaramba, sinibuka yavuze gusa ngo bazashitani kwiri sinzi ukuntu yavuze. Okay, hari uyu nguyu wavuze ngo mudukinira neza pe. Yes, badukinira neza pe nk'uko babikoze uyu munsi. Uyu munsi mwabibonye ukuntu filimi yagenze, kandi abantu bakomeje gukurikira Inzira y'Umusaraba ndabashimiye cyane. Mwakoze kudukurikirana kuri Muyenzi TV Show, kandi ndabinginze mukomeze kuyikurikirana filimi Inzira y'Umusaraba ndetse no kuri Muyenzi TV Show. Ya turabakunda cyane. Hari filimi yatangiye y'Inzira y'Umusaraba, abantu bayikunda, thank you so much. Ngiye kubanyurizamo incamake ya filimi yacu. Ya mwabibonye ukuntu yatangiye filimi y'Inzira y'Umusaraba, yatangiye Iribagiza yakusanyije koci wabo ndetse na Kanyana bicaye hamwe nk'abari, ariko babandi dufana mwababonye. Batangiye Iribagiza babwira ati muzi ibyabaye muri uru rugo, ati ni ibiki birimo kuba. Kanyana Iribagiza arababwira ati Fabiola bamukingiranye muri wese, ariko bakomeza kubica hirya no hino babwira koci wabo. Koci wabo arabinginga arababwira ati se ni ibiki murimo kuvuga ko narimo kubimenya, murimo kubica mu migani, ni ibihe byabaye muri uru rugo? Nibwo Iribagiza yahise amubwira ati Fabiola bamukingiranye muri wese, ese byaba byagenze gute? Nibwo koci yahise ababwira ati ariko ngewe nzi impamvu Fabiola bashobora kuba bamukingiranye muri wese. Baramubaza se ni iyihe koci? Koci yasobanura aravuga ati nigize kumva Fabiola bavuga ngo aratwite. Iribagiza nibwo byahise bimutungura aravuga se yaba yarayikuye hehe, se yaba yarayikuye mu mazi? Haha. Ese umunsi Iribagiza yavumbuye ko papa we uwiyitirira papa we ari we Rugema ari we wamuteye inda, azabyifata amate? Ya mukomeze gutanga comment ndetse like, share, ya subscribe, abantu bakomeje kudukurikirana cyane. Hari ahangaha hanshimishije cyane ndetse hakananungura, naho Isimbi yagiye kwa mama Cyusa agasangayo Cyusa, agasangayo mama we akamubwira ati umeze ute mukobwa wanjye? Yamwishimiye cyane, noneho ntago byabatunguye kandi nta nubwo yamwirukanye cyane, ahubwo yamugaragarije urukundo. Nibwo yamubajije umeze ute, iwanyu mumeze mute? Bakiri aho ngaho Isimbi yahise ajya kuruka, Agaragaza ibimenyetso by'uko atwite. Ya, akigaragaza yuko atwite, Isimbi yahise amubaza, I mean mama wa Cyusa yahise amubaza ngo: "Kubera iki urimo kugaragaza ibimenyetso by'uko utwite? Waba utwite?" Isimbi aramubwira ati: "Ntago ntwite, hoya mama, ntago ntwite." Yamuhakaniye kandi twe turabizi ko atwite. Ha, nibwo yaciye umugani, wa mugani tuzi ngo biraba ibyuya ntibibe amaraso. Ha, erega banabuciye amazi yararenze inkombe, sibyo? Siko tubizi? Ya, nibwo mushiki wa Cyusa yamubwiye ati: "Ese mama, uwo mukobwa ni umutekamutwe, urabizi, akoresha amayeri menshi." Nibwo mushiki wa Cyusa yakomeje kumwirukana, aramubwira ati: "Ariko umwana wanjye, ca bugufi. Abakwerera imbuto nabi cyangwa se abagutonganya cyangwa abagufata nabi, nawe ntukabigaragaze." Muri make yamugiriye inama, avuga, amwereka yuko abakwanga nawe utagomba kubanga. Bantu banjye, inshuti zanjye, bakunzi ba Muyenzi TV Show, nimukangane iyi filimi ndetse itubere inyigisho. Ya, twakomeje ku ncamake zacu ya filimi Inzira y'Umusaraba, aho twari tuzi yuko Fabiola atari budutenguhe, ndetse tukamenya neza yuko Rwigema ariwe wateye inda Fabiola. Gusa byadutunguye. Ninde byatunguye nkanjye? Narababwiye ngo filimi nyikurikira umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Ya, rero Fabiola yaje kudutenguha, avuga yuko gusa aho byatangiriye, byatangiye papa wa Cyusa ariwe Rugema yaje kubwira mama wa Isimbi, oh sorry, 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 papa wa Isimbi yaje, ariwe Rugema, yaje kubwira mama Isimbi ati: "Njyewe ntabwo ari njye wateye inda Fabiola, ndetse murumuna wawe." Yamuhakaniye, aranabihakana ahagaze cyane yemye, nta bwoba ndetse nta n'igishyika. Aramubwira ati: "Zana ikimenyetso." Nibwo mama Isimbi yahagurutse, aravuga ati: "Wowe uramakanira, njyewe mfite ibimenyetso." Nibwo Rugema yavuze ati: "Zana icyo kimenyetso turebe niba koko ari byo." Mu by'ukuri mama Simbi yahise ahaguruka ajya kuzana ikimenyetso simusiga, ariwe nde? Fabiola. Yagiye aradutungura cyane, tujya kubona azanye Fabiola ariwe murumuna we. Ubwo nibwo mama Simbi yamubajije ati: "Iyo nda ninde wayiguteye?" Ha, Fabiola biramucanga, araceceka. Murabizi neza Mukanambara ni Mukanambara koko. Yahise avuga ati: "Vuga vuba." Comment zanyu ndazikeneye, ndetse subscribe. Nibwo Mukanambara yabajije Fabiola ngo: "Vuga umuntu waguteye iyo nda." Fabiola agiye kuvuga aradutungura koko. Mu by'ukuri yanengushye. Nari nzi yuko agiye kuvuga Rugema wacu. Rugema, nubwo Fabiola yamutabaye, ariko aracyari mu mazi abira. Rugema yavuze ati: "Vuga umuntu waguteye iyo nda." Nibwo Fabiola yahise avuga ati nuza. Mama Isimbi yahise amusubiramo ati: "Vuga umuntu waguteye inda." Amutera n'ubwoba, asa nk'umuntu ugiye kumukubita. Nibwo yahise amera neza, aravuga ngo ntabwo ari we wayinteye. Fabiola yadutengushye abihakana, yabihakanye ati: "Ntabwo ari we wayinteye." Biranungura cyane. Ninde byatunguye nkanjye? Nibwo bakuye Rugema mu mazi abira, ariko gusa ndizera neza yuko Rugema akiri mu mazi abira ahubwo. Ese nibwo byadutunguye cyane, Fabiola barimo kumwirukana. Tugeze aho ngaho rero. Ese ko twabonye Isimbi, mama we arimo kumubaza ngo uratwite cyangwa ntabwo utwite? Mu by'ukuri Isimbi nibwo yahagaze aravuga ati: "Ntabwo ntwite, mama." Ese koko Isimbi niba mama we namara kumenya ko atwite bizagenda bite? Isimbi yahise, mama we yahise amubwira ati: "Isimbi, niba koko udatwite akaba ari inzoka urimo kuvuga, reka tujye kwa muganga turebe ko ari inzoka urwaye." Nibwo Simbi yahise avuga ati: "Wapi mama, ntabwo ngewe ntwite. Rero niba udatwite cyangwa se ukaba udashaka kujya kwa muganga, ngwino tujye kugura test nkutesitinge ndebe ko utwite." Nibwo Isimbi yahise avuga ati: "Hoya mama, ntabwo ntwite, ngewe ntabwo ntwite." Nibwo mama we yahise ahaguruka ati: "Tujye, ngwino tugende tujye kugusuzuma ko utwite koko." Mu by'ukuri Isimbi yahise ahaguruka asanga mama we, aramubwira ngo: "Ntabwo ntwite, mama." Ese reka mbabaze inshuti zanjye, ese umunsi Isimbi yasanze I mean mama we, umunsi yasanze Isimbi atwite bizagenda bite? Ese wowe urabibona gute? Ese iyi filimi wowe uyikurikira urabona nibikomeza kumera gutya, Isimbi akagaragaza ko adatwite cyangwa se agakomeza gutsembatsemba ko adatwite, umunsi bamuvumbuye bizagenda bite? Ese kwa mama Cyusa bizagenda bite ko Isimbi naho yahakanye ko adatwite? Ya nshuti zanjye, mukomeze gukora subscribe kandi turabakunda cyane. Reka mukomeze gukora mukurikirana kuri Muyenzi TV Show ndetse n'Inzira y'Umusaraba ni akagaruka, no kuri Muyenzi TV Show ni akagaruka. Turabakunda cyane.